nagiye kubona mbona igisiga mu kirere, nagiye kubona mbona igisiga mu kirere kirahatinda. Imana mu ijuru tugire neza ibane natwe. N'ubutumwa umeze gutya, nagiye kubona mbona urupapuro umeze gutya, nagiye kubona mbona urupapuro umeze gutya. Imana mu ijuru tugire neza. Rero n'ubutumwa sintinya kubuvuga, sintinya kubivuga. N'ubutumwa bukomeye, ariko kuko nubundi Imana yaravuze muri Amosi ngo nta kintu Imana izakora itabanje kukishurira intore zayo abahanuzi bayitakira ku manywa na nijoro. Ibi birahera iburasirazuba, iburengerazuba biragirayo, waba uri mu Rwanda, waba uri Burundi, aho waba uri hose wizera Kristo, ubu n'ubutumwa burakugeraho, burakureba. Uwiteka tujye neza, Imana mu ijuru ibane natwe. Abantu nabonye bahinduka, ariko mu ijuru hari Imana idahinduka. Rero n'ubutumwa bukomeye, ariko Imana ishoboze kugira ngo mbashe kubutambutsa. Nagiye kumva numva Imana impaye n'ubutumwa ndi mu byo gusenga. Mana mu izina ry'Yesu, bana nanjye, utujye neza, utugote, udukomeze, kuko uri Imana ijya neza, Imana idahinduka. Bana natwe muri uyu mwanya, utuyobore. Habwa iciro mu izina ry'Yesu, amen. Tubanze dusome ijambo ry'Uwiteka Imana. Dusanga hano muri Yeremiya ibice byaho ni 43. Dusome n'umurongo waho w'10. Reka dusome mu izina ry'Yesu. Haravuze ngo, uku niko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti, ngiye gutuma nzane. Reka subiremo. Uko niko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti, ngiye gutuma nzane Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, umugaragu wanjye, intebe ye nyitereye hejuru, nayo hejuru yayo mabuye nahishe, nawe azabamba ihema rye ry'ubwami hejuru yaryo. 11. Nuko azaza yubike igihugu cya Egiputa, maze abo gupfa bazicwa. Imana mu ijuru tugire neza, ibane natwe. Imana iturengere, idukomeze kandi iturengere. Haleluya. Imana tugire neza. Jambo ry'Imana rivuga neza, lavuga ngo kuko umwe Imana azantabara, icyo nicyo gituma namwara, mu maso yanjye agakomera kandi agahinduka nk'urutare. Uwiteka n'umutunzi imbabazi, atinda kurakara. Imana ishimwe. Ndashimira Uwiteka, Imana iri kumwe natwe. Ndashimira Uwiteka turemye, ndashimira Uwiteka duhamagaye, ndashimira Uwiteka kuko agira neza, kandi imbabazi ze nizo zituma tudashiraho. Ndashimira Uwiteka agira neza, nk'uko ijambo ry'Uwiteka Imana rivuga neza muri Yeremiya 40 kavuga ngo, ndakubora muvane iminyururu ku maboko yawe. Ndashimira Uwiteka Imana y'amahoro, Imana igira neza. Uwiteka arangendera ndi mu bihe byo gusenga, avugana nanjye, araza angira neza, arangenderera. Ndashimira Uwiteka. Nagiye kona mbona aje ambara urwandiko gutya, mbona itangazo. Uwiteka kandi amatangazo atangwa menshi, burya amateraniro bagiye kurangira, kuko Imana yaravuze ngo ntakirizakora bitabanje kugishurira abantu bayo bayitakira ku manywa na nijoro. Uwiteka ashimwe cyane. Ndashimira Uwiteka amamagaye, kandi abaye bamenye kera, abaye babahaye ibimenyetso. Muri ngerahitse kuri barabango mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko azangira neza. Uwiteka ashimwe cyane. Uwiteka bwe cyubahiro. Ndashimira ijambo ry'Uwiteka Imana yuko rivuguruza amatangazo yose y'abadayimoni. Uwiteka tujye neza, Imana turengere bane natwe. Ndi gusenga Imana irangenderera,
Imana icyambere irambwira ngo ije kugira neza abantu bayo bayinambye bakayubaha bagatindana nayo. Uwiteka tujye neza. Haleluya haleluya. Mbije kubageneza kandi barengere maze barwanirire babone ubutabazi buvuye mu Uwiteka imagira neza. Icya kabiri, haleluya haleluya, Imana irambwira ngo igihe kirageze ije guhagurutsa abantu bayo igiye gukoresha, kandi mu bantu igiye gukoresha n'abantu mbese kenshi batari namenyekana. Haleluya. Bivuze ko Imana ihamagara badashoboye ikabasubiza. Niyo mpamvu yahamagaye Dawidi kugira ngo imushoboze kandi imushoboza. Haleluya haleluya. Gukora ibya byananiye abandi. Uwiteka tujye neza. Ibyo byananiye ba Eliyabu n'aba Shema n'Aminadabu bari bakuru be, ariko Uwiteka arabimushoboza. Uwiteka tujye neza. Haleluya. Kandi ambasaderi wo mu gihugu ntabwo atungwa n'igihugu yatumwemo, ahubwo igihugu cyamwohereje nicyo kimumenya. Uwiteka tujye neza. Imana mwishibane natwe. Haleluya. Uwiteka tujye neza. Imana turengere, Imana dukomeze. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwanire. Uyu ni umukubuzo. Uyu ni umukubuzo. Uyu ni umukubuzo. Umukubuzo bundi usora imyanda. Usora imyanda mu nzu. Umukubuzo usora imyanda mu rugo. Umukubuzo ugira ibintu usora. Umukubuzo, uyu mukubuzo nusore diabete, ukubure kanseri, ukubura uburwayi, ukubura amadene, ukubura ibintu byose. Ibintu byose Satani yaje akagushyiraho, umwe Uwiteka Imana ubikubure. Uyu ni umukubuzo. Ubasha gukubura imyanda, ubasha gukubura igisuzuguro, ubasha kugira ibintu kubura. Ukubura imyanda y'abademoni ku buzima bwawe, ugira ibintu kubura mu rugo rwawe. Uyu mukubuzo ugira ibintu usora mu mutima wawe. Nanone umukubuzo w'Iteka usoremo ibyaha, ugushoboze gukiranuka. Uwiteka gushoboze gukiranuka. Ibi Uwiteka tujye neza. Haleluya haleluya. Uyu ni umukubuzo. Ndavuze kugira ibintu kubura, ibyo biza bikarara bikurya mu birose, bikarara bigukubita. Umukubuzo w'Iteka Imana ibikubure. Ayo madeni Uwiteka nayakubure. Icyo gisuzuguriro Uwiteka gikubure. Uwiteka tujye neza. Imana ibane natwe. Ibyo biza bikagufata amaguru, bikakurya ukumva birashagatara nk'intosi. Uwiteka bikubure. Imana ikubura amadeni, Imana ikubure karande, Imana ikubure igisuzuguriro, Imana ikubure ibikurwanya, Imana ibini kubura. Uwiteka tujye neza. Uwiteka turengere, Uwiteka turwanirire mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Haleluya haleluya. Uwiteka tujye neza. Kandi Imana ikuvane muri gereza y'ikibazo, isenya akazitiro k'abademoni. Uwiteka tujye neza. Uwiteka dutabare. Imana ikoresha itegeko, Uwiteka aza kurengere. Imana ibini kubura. Ibintu byose byaje bikagutindaho, Imana ibini kubura. Uwiteka tujye neza. Ndajya ngo babwire ngo kwizera kurarima, kwizera kurategeka, kandi kugira ngo Imana ibashe kugira kubikora. Ndajya ngubwire ngo haleluya haleluya haleluya. Ndajya ngubwire ngo hari inzira, mbese hari imiryango ine igomba gukinguka. Haleluya. Kugira ngo ubashe kubona umugisha. Icyambere, haleluya haleluya, cyambere n'umwete. Ugomba kugira umwete. Bibiri bivuga neza, haleluya haleluya, ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Uwiteka tujye neza. Ikibazo dufite abantu bajya basenga, agasengera ikibazo yabona gitinze gusubizwa, akabacisa intege akabivemo. Ariko witika intege, komeza utitirize, Uwiteka azakugira neza, Uwiteka azabana nawe. Cya kabiri, kwisobanukirwa. Abantu benshi bishwa no kutisobanukirwa. Banza wisobanukirwe, umenye ko uri umwana w'Imana. Niba uri umwana w'Imana, Imana ikwemera. Haleluya haleluya haleluya. Satani akagutera ubwoba, kuko intwari ya mbere Satani akoresha ni iterabwoba. Intwari ya kabiri Satani akoresha ni iterabwoba. Haleluya. Ariko dore imbaraga zizatsinda iterabwoba ni imirimo wabonye Imana ikora, ndetse n'ibyo wumvise Imana ivuga. Uwiteka ashimwe cyane. Haleluya haleluya haleluya. Bibiri ivuga ngo iki? Haleluya haleluya haleluya. Mu gitabo cy'Itangiriro tubona inkuru za Yosefu. Yesu ashimwe cyane. Yosefu yari mwene Yakobo, Yakobo kwa Isaka, Isaka kwa Abrahamu. Imana tujye neza. Ngo nuko bene se bamugirisha ari bamuta mu rwobo, bamushugunya mu rwobo. Imana ireba. Haleluya. Twarimo ibyondo, ngo ariko igihe kigeze Uwiteka aza gukina finale, arigaragaza. Yesu ashimwe cyane, kuko yari isobanukiwe. Yageze mu Egiputa. Haleluya. Bamaze kubigerayo, umugore
umugore nyirabuja mugerageza ngo mukoreshe ibyaha aravuga ngo ni ukuri njyewe ndi umunasi w'Uwiteka Imana sinshobora gukora iki cyaha. Imana ireba kuntu ayihamije iravuga ngo ni uko nzakujya neza. Kwisobanukirwa haleluya ni rumwe mu rufunguzo, ni rwo rufunguzo rwa kabiri rugeza uburetwa busamarwa no gusigwa. Imana tujye neza kandi amavuta akandagira amateka, Imana yongere gusige Uwiteka kujye neza, kwemerwa n'Uwiteka Imana ndetse n'abantu. Uwiteka tujye neza. Haleluya. Cya gatatu haleluya amen. Nakwicakane gufata umwanzuro. Imana inezezwa n'umuntu ufata umwanzuro. Yesu ashima cyane. Ijambo ravango niba muri jewe, ijambo rikaba muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Uwiteka tujye neza. Bibiliya ravango umunyabwoba n'ukutizera, ntabwo asaba n'ubwami bw'Uwiteka Imana. Banza wisobanukirwe, gira umwete, wisobanukirwe, wemerwa n'Uwiteka Imana. Haleluya. Ubundi ufata umwanzuro, Imana ifata umwanzuro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yobe bivuze neza abango agiye gukiranuka kwanjye ndagukomeje nubwo nageragezwa sinzikura ku binyangamugayo. Cyate kukubwira ngo ibyo ucamo byose byituma utandukana n'Uwiteka Imana. Uwiteka tujye neza, Uwiteka abane nawe. Dawidi abivuga neza. Haleluya. Abango ndabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho. Uwiteka tujye neza, Imana tujye neza, Imana turengere. Haleluya. Imana tujye neza, Imana turengere. Haleluya. Yufashe umwanzi, Imana yazikabana nawe. Ndumva ari ubutabazi bw'Uwiteka Imana. Ndumva ari imiryango ije gukingura, hari ibintu imaje gukingura, hari amateka aje guhinduka. Imana tujye neza, Imana turengere. Ubwo nabonaga urupapuro, ubwo nabonaga byatangazo guca, Imana tujye neza. Nabonaga abantu bamwe bagenda, Imana tujye neza, ariko bafite ibintu by'amatangazo Satani abashyizeho. Bamwe bagendana ku makoti cyangwa se ku mabubu, ugasanga umuntu yambaye ikote ryiza, Imana tujye neza, ariko agenda n'itangazo, cyangwa yambaye ibubu nziza agenda n'itangazo. Imana tujye neza, Imana turengere. Ariko nitegeje neza naje kubona mbona ntabwo ari amatangazo asanzwe, ahubwo nabonaga ari nka plaque, nabonaga ari plaque. Imana tujye neza. Kuki yari plaque? Bisobanura ngo mbese haleluya ni plaque Satani agushyizeho, buri wese akakubona wowe plaque, buri wese akakona igisuzuguriro, buri wese akagira go karasa, buri wese akagira uko gufata bitewe na plaque Satani agushyizeho, bitewe n'inomero Satani agushyizeho. Imana tujye neza. Ariko ubwo nabonaga izo plaque nagiye kona mbona marayika w'Imana araje azikuraho ku bantu. Imana tujye neza, Imana ibane nawe. Uwiteka tujye neza. Imana ikwambutse gikote, ikwambutse gisuzuguriro, igisugo cy'uburwayi, igisugo cy'amarira, igisugo cy'amadeni, igisugo cy'umubabaro. Imana tujye neza. Ukaba mu kibazo buri wese akakikubonamo. Iyo ni plaque ugendana, ariko Imana igukizeho plaque, Imana igukizeho plaque, Imana igukize igisuzuguriro. Imana tujye neza. Haleluya. Imana imana amatangazo y'abademoni, Imana imarika itangazo ryayo. Haleluya. Amen. Uyu ni umweyo, uyu ni umukubuzo ukubura imyanda. Haleluya. Usora amadeni, usora icyangiro, umukubuzo. Haleluya. Umukuzo w'Iteka usora amadeni, usora imyanda, usora icyangiro, usora izo ndwara, ukubure diabete, ukubure kanseri, ukubure icyangiro, ukubure ibyagufashe ijambo. Ibyo byose haleluya va mu mubiri, bya mu mwuka. Haleluya. Wibara nk'umweyo usanzwe. Kwizera kurarema, kwizera kwategeka. Bibiliya bango Imana ikirisha abantu ibifu by'ibibwirizwa. Zamura kwizera kwa umweyo w'Uwiteka, umukubuzo w'Uwiteka Imana. Haleluya. Ugira ahantu kubura, ugira ibintu kubura, ugira ibintu urandura. Lebose kontrebo. Umukubuzo w'Uwiteka Imana ugira ibintu kubura. Lebide bose kontrebo. Umukubuzo w'Uwiteka ugera iwabo mu cyumba, ukubura imyanda, ugera muri salo, ukubura imyanda, ugera mu kazi kawe, ukubura imbaraga z'abaruzi, ukubura ibiguhiga, ukubura imbaraga z'abademoni, ukubure ibyafasha abana bawe, Imana ibikubure. Ibyatera urugo rwawe, Imana ikubure. Ibyafasha umuryango wawe, Imana ikubure. Haleluya. Kuko igiti cyose datadateye kizarandurwa mu izina rya Yesu Kristo. Umweyo w'Uwiteka ubikubure. Haleluya. Kandi abantu haleluya
amen. Nibimara kuvaho mbonye abantu bashima Imana, bagara bavuga imirimo y'Imana, bavuga imbaraga z'Imana, bavuga gukora kwiteka Imana, ko kwiteka arabarengeye, ko kwiteka arabatabaye, ko kwiteka bagire neza. Kandi hari maje kumanura amatangazo y'abademoni, ikamanikaho itangazo ryayo. Lete pile bose consherebo, abana kantu ubwiza bw'Imana, le bose contrerebo, zenimbikota, lebo zikotrebo, habaye gutungurwa. Haleluya kuba bashimana, kuko haleluya ni igihe cyo gukorwa gisuzuguriro. Imana muje bagiye neza, ibane namwe. Reka dusenga Imana, reka dusenga Imana. Mana mu izina rya Yesu, gira neza ubwoko bwawe, urengera ubwoko bwawe. Mana ubutumwa mpande butambukije, gira neza ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tugire neza, utwiteho, udukomeze. Mana turwanirire, Mana turengere, Mana tuneshereze mu izina rya Yesu. Umwe w'Uwiteka ukubura amadeni, ukubura imyanda, ukubure imbaraga mbi, ukubure mwami byafasha abantu ijambo. Mana insinza Yesu Kristo iboneke mu izina rya Yesu bisabye, amen. Telefone zanjye ni 0788 666 47 20. Witeka abambera umugisha. Shalom shalom. Amen.